Mu gukora iki kinyobwa tuzakenera syrup igizwe n'amazi, isukari, ibishishwa by'indimu n'utubabi twa mint. Bivange byose hanyuma bitogose ku muriro. Nibimara kubira ubikure ku muriro. Ongeramo umutobe w'indimu, vanilla hanyuma ubivange ubireke bihore. Bimaze guhora vanamo ibishishwa by'indimu, ibibabi bya mint, maze syrup uyisuke mu ijage uyikonjeshe. Fata inkeri uzicishe muri blender, nizimara gutungana uzisuke muri ya syrup. Suka mu kirahuri kirimo ice ariko ntiwuzuze, noneho hejuru uze kongeraho club soda.